Banyarwanda kazi bavandimwe nitwa Faustin Twagiramungu nkaba ndi umunyapolitiki wabyemeje ubu nkaba mba mu Bubiligi kubera impamvu za politiki. Itumye rero mfatira ijambo ni ukugira ngo nubahirize ibyifuzo by'abagenzi banyu b'Abanyarwanda tukunze kuganira ku byo mu karere k'iwacu, ni ukuvuga akarere k'ibiyaga bigari. Ubu rero tukaba twaribanze cyane ku kibazo cy'impunzi ziri mu kambi y'ahantu hitwa Ikiziba, aho ubu bita muri Karongi ariko kera bahoze bahita ku Kibuye. Izo mpunzi rero zifite ibibazo byazanywe n'amateka yo muri kariya karere, cyane cyane amateka y'intambara kuva mu mwaka w'1996. Igihe Kagame n'agatsiko ke biyemezaga gutera Kongo kugira ngo berekane ko bafite imbaraga bitwaje gucyura impunzi z'Abanyarwanda, ariko babifashijwemo n'Abanyamerika bashaka kugira ngo bafate Kongo. Bifashije rero Abanyarwanda bari kumwe nabo, ni ukuvuga Abanyarwanda mbese b'agatsiko mu by'ukuri, ariko bagerageza no gushaka abandi bantu b'abanyekongo bavuga Ikinyarwanda kugira ngo bafatanye nabo, haba muri Kivu y'Epfo haba no muri Kivu y'Amajyaruguru. Izi mpunzi rero ziri muri Kiziba zaguye muri uwo mutego w'1996. Nibyo koko mwaka w'1998 Kongo yarafashwe kugeza n'igihe ubu minisitiri w'ingabo mu Rwanda Kabarebe aba chef d'état major, ni ukuvuga umugaba w'ingabo za Kongo, hanyuma bashyiraho n'umuntu bari bitoreye mu buhungiro bwa Tanzania witwa Kabila bamugira president, baza no kumwica hanyuma asimburwa n'umuhungu we. Ikibazo rero cy'izi mpunzi ni ikibazo twese twagombye kurebaho, kuko nta muntu n'umwe aho yava akagira wifuza kuba mu nkambi cyangwa se ngo akomeze abimpunzi. Niyo mpamvu rero twebwe twifatanije nabo muri icyo kibazo cyabo kitabonerwa umuti vuba, hakaba hashize imyaka 22. Abagiye muri iyo nkambi ya Kiziba bajyanywe mu n'agatsiko kashakaga ubutegetsi no gushaka gusahura Kongo, ibyo kwisahura byo babigezeho, iby'ubutegetsi babigezeho ku buryo bucagase kuko batagumyeyo ariko bakaba barahasize umuntu wabo. Imyaka 22 rero ni myinshi. Aba banye Kongo bavuga Ikinyarwanda bari muri kambi ya Kiziba muri iyo myaka barabyaye, abandi barashaje, abandi barapfuye, abandi baracyariho bafite imbaraga. Ubu ngubu biyemeje ko bakoresha izo mbaraga zabo n'ubwinshi bwabo n'abana babo bakaba bava mu kaga barimo bagataha iwabo muri Kongo. Ntabwo rero ibingibi twabifata nk'icyaha kuba bifuza gutaha iwabo muri Kongo, twabifata nk'umugambi mwiza kandi tugomba kubashyigikiramo bagasubira iwabo mu gihugu bakomokamo, bakaba bahakorera imirimo yazabateza imbere igateza imbere n'urubyaro bafite, bagasubizwa no mu masambu yabo. Ariko icyifuzo bafite ntabwo Kagame n'agatsiko bari hamwe bakemera ku mpamvu zidasobanutse. Ejo bundi bakoze uko bashoboye ku itariki ya 22 ku kwezi by'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2018, ntabwo babigezeho. Bashakaga gutaha, bashakaga gusaba nako gutaha, babisaba kuri HCR, babisaba na guverinoma y'u Rwanda, ariko ibisubizo babonye ni ukubica. Barabishe ndetse bamwe barafungwa, n'ubu ngubu baracyafunzwe. Kubera izo mpamvu rero iki kibazo cyerekanye uburemere gifite. Kuba abantu barishwe bakicwa nk'inyamaswa z'ishyamba ntawe ubaburana, umubare wishwe nta n'uwawumenya, ariko icyo tuzi bo ni uko bapfuye bakaba mu by'ukuri ntawe ubaburana. Ikibazo rero gihari niba abantu bashaka kujya iwabo bagashaka gutaha mu mahoro nta ntwaro bafashe, ni ngombwa ko
guverinoma y'u Rwanda ifatanije na HCR icyo kibazo bakitaho abantu bakava mu nkambi ya Kiziba bamaze mu myaka 22. Ntabwo twumva ikintu kigoye gufata icyemezo nk'icyo. Uretse ahari ko aba bantu bashaka kubakoresha ku bundi buryo tutazi, ariko ubundi icyemezo cyagombye gufatwa. Ikibabaje ahubwo ni ukubona abantu bafata umugambi nk'uwo bagagambanirwa na HCR, nayo ibarega ko batubahirije umutekano. Kaho yavuze iti kuba batate kuba na kuba bashaka gutaha ni inshingano yabo, nibaho uburyo batahe. Uwitwa rero Daniela Yonota we yavuze ko abo bantu mu by'ukuri niyo abana barashwe bisa naho we abyemera. Ari umuntu wa HCR aho yababuraniye ahubwo araza n'ubatanga. Twebwe rero twifatanije nabo muri aka kababaro bagize, kaba kababaro ko gupfusha, kaba kababaro ko kwicwa n'abantu bafashije nk'uko babivuga kugira ngo bagire ku mugambi wabo, bakaba bicirwa mu nkambi, bakaba babuzwa gutaha, bakaba abana babo nabo bajya ku muhanda kwamagana abicanyi baza kubicira ababyeyi. Bakwiye gushyigikirwa, bakwiye gushyigikirwa, kandi na Kagame agomba kumva ko yagomba gukomeza kwirinda kwerekana ko afite imbaraga, dore ko watanga n'umugayo. Yagombye kumenya impamvu yabazanye mu gihugu, akareba n'uburyo mu gihugu cyacu, akareba n'uburyo yabasubiza mu gihugu cyabo. Bityo rero twebwe kubafasha si ikindi, ni ukubifuriza ko igihugu cyabo cya Kongo nacyo cyagombye gushyiraho imbaraga, kikasaba ko abaturage bacyo bataha mu gihugu cyabo. Ariko nk'uko tuzi ko Kongo muri iki gihe isa naho abategetsi bo mu Rwanda basa n'abayigenzura, ntabwo tuzi ko bizashoboka, kandi akaba ari nicyo kibazo izi mpunzi zifite. Ntawe uzivuganira, HCR ntizivuganira, iyo bavuyemo ntibakivuganira, abatumye bahunga ntibakibavuganira, ahubwo bikaba binatangaje cyane kubona abantu bari ku butegetsi mu Rwanda barahoze ari impunzi, bazi icyo impunzi bivuga, akaba ari bo batangira kurusha izindi mpunzi zabafashije mu byo bagezeho nk'uko nabo babyivugira. Turasaba rero Abanyarwanda bari mu gihugu hagati, cyane cyane abegereye i Karongi, bakaba begereye n'inkambi ya Kiziba, gukora uko bashoboye kose bakareba ukuntu bafatanya n'izi mpunzi bakazishyigikira ku buryo bwose. Amakuru atugeraho nuko n'ubu ngubu muri iki gihe mvuga, twumvise ko iyo nkambi bongeye kuyitezamo imvururu ku buryo abantu bamwe bayihunzemo, abayisigayemo ntabwo tuzi umubare wabo, ariko icyo kibazo kigomba kurangira kandi kikarangira mu mahoro. Sinumva igituma abantu bagomba kuba nk'inyamaswa, bagafungirwa mu bigo nk'inyamaswa, bakabingaruzwa muheto batazi icyo bazira. Abana bato bamaze kugera ku myaka 20, abo bana bagomba gusubira iwabo niba babishaka. Ntabwo rero bagomba kuba imfungwa z'umuntu ushaka kwigira nyiranzakaha, agategeka Kongo, agashaka gutegeka u Rwanda, agashaka gutera u Burundi, akanduranye na Uganda, akavuga ko yakwica na Perezida Kikwete kubera ko amubwiza ukuri kugira ngo ibyo bibazo birangire mu gihugu cye. Ibintu ni ibintu bikomeye cyane. Dufatanye rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'Abanyekongo bumva Ikinyarwanda n'abatacyumva bazabaze ikibazo cy'izi impunzi bene wabo. Impunzi ziri Kiziba ni Abanyekongo kanuni, bashobora gufata ubutegetsi muri Kongo babutorewe na rubanda. Ntacyo baruba babarusha, ntacyo batetera babarusha, ntacyo babembe cyangwa se abandandi cyangwa se abafurero babarusha, ni Abanyekongo kimwe n'Abanyamurenge n'Abanyekongo. Abantu bamwe bagiye muri kiriya gihugu mbere y'uko Kongo ihabwa umwami Leopold, abantu bafashe amasambu baratura baba Abanyekongo kimwe n'abandi, aho Afurika itangiye gutererwa imirwi. Ngaba rero icyifuzo kindi nshaka rwose nuko Abanyekongo ubwabo bari mu makambi ya Kiziba bamenya ko nta wundi uzabarwanaho uretse bo ubwabo, bafatanije n'abo bahuje
inzara nayo kugira ngo ibintu bihinduke. Ntabwo kurira byonyine bihagije. Berekanye kandi ubutwari. Niba berekanye ubutwari, nuko twagombye kubajya inyuma tukareba uburyo twabashyigikira. Abantu rero b'Abanyarwanda bafite umutima mwiza, nibarebe uburyo bwose bumvisha Kagame ko ibintu arimo akora, akorera Abanyekongo, akorera abantu bo mu gihugu kingana kuriya, bashobora kuzatugirira akamaro twese hamwe mu karere, dukurikije wenda amatwara twa dufite ya CPGL. Nimurebe ukuntu ikibazo cyarangira. Ntabwo abangaba badatinya guhemuka, ahubwo guhemuka akaba ari ibyo bagize intwaro, cyane cyane ndavuga abari ku butegetsi mu Rwanda, abantu bose babafashije kugera kuri buriya butegetsi, abenshi barabishe, abandi bababujije uburyo, abandi ubu barabasuzugura bikomeye. Ntabwo ngiye kuvuga amazina yabo, abenshi nabo tuziranye, ubona neza cyane cyane wafashije Inkotanyi n'uwitwa Rwayitare bitaga Miko, ariko iwacu tumwita Mico, n'abandi rero nkabo. Ndagira ngo ndekere aha ngaha, ntaza kuvuga amagambo menshi, ariko icyo dusaba ni uko twafatanya n'aba bantu bakava muri iriya nkambi amahoro, tukareba uburyo bwose Kagame yakumva ko aba bantu atari ingaruzwa muheto, aba bantu bafite igihugu cyabo bagomba kugisubiramo kandi bakagisubiramo mu mahoro. Murakoze kuba mwanyuvise.